Mwiriho mwese banyamuryango ba RNMU bakozi bagenzi banjye, reka muri uyu mwanya tubanza twihanganishe imiryango y'abakozi bagenzi bacu yacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994, dushimira uruhare rukomeye RNMU yagiye ikora muri iki cyumweru, ibiganiro bitandukanye yagiye ikora byo gusana imitima n'ibijyanye no gukurikirana ibiganiro bijyanye n'ihungabana n'ibiganiro bitandukanye byubaka umuryango nyarwanda muri rusange n'umuryango w'abakozi by'umwihariko. Mu nyemerere rero tugaruke ku kiganiro cy'ubushize, twavugaga ku by'ingenzi bikubiye muri statut rusange y'abakozi ba leta, aho twagarukiye mu cyumweru gishize twahagarariye ku moko y'ibiruhuko. Twababwiye ko amoko y'ikiruhuko hari buryo butandukanye, hari ikiruhuko cy'umwaka, ikiruhuko cy'ingoboka. Murabizi ko mu kazi haba impamvu bitandukanye, ingoboka zitandukanye, ibitegeko ryarabiteganyije. Hakaba ikiruhuko cyo kubyara, hakaba ikiruhuko cy'uburwayi, hakaba n'impushya zisanzwe, uruhushya rw'umukozi wa leta wahawe uruhushya rwo kujya mu nama zitandukanye cyangwa se ku mpamvu sociale zitandukanye zireba umukozi ku giti cye. Ibi nibyo twagerageje kurebera hamwe, bituma rero tuvuga ko umukozi wa leta afata ikiruhuko cy'umwaka gihwanye n'ukwezi kumwe, iminsi 30, mu gihe umukozi ugengwa n'amasezerano we murabizi ko afata iminsi 18 niyatangiraho uko byagenda kose ntashobora kurenza iminsi 21. Naho umukozi wa leta we yafata ikiruhuko cy'umwaka afata iminsi 30 calendrier nyuma y'igihe cy'umwaka. Twarebeye hamwe rero ko ibiruhuko by'ingoboka umuyobozi ku rwego rwa mbere aha ikiruhuko cy'ingoboka umukozi wa leta kubera ibyiza cyangwa ibyago biba byabaye bitandukanye. Ibyo twagiye tubigarukaho, aho twagiye tunimera iminsi y'akazi umukozi agomba kuruhukaho itandukanye, kugira ngo dushobore gusobanukirwa neza n'ibiruhuko by'ingoboka nk'uko biteganywa n'iri tegeko. Twaribabwiye kandi muzaza kubireba mu buryo butandukanye. Ikindi twababwiye ni ibiruhuko rusange. Ibiruhuko rusange twarababwiye ko biteganywa n'iteka rya perezida, ridufasha kumenya no gusobanukirwa neza ibiruhuko rusange bikubiye muri iri tegeko rigenga statut rusange y'abakozi ba leta. Ikindi twabasobanuye ikiruhuko cy'inyongera mu gihe habaye ingorane zishingiye ku kubyara. Iyo habaye ingorane zishingiye ku kubyara, umukoresha aho umukozi wa leta w'umugore ikiruhuko cy'inyongera gihemberwa kitarenze ukwezi kumwe. Umuganga wemewe na leta atanga icyemezo kigaragaza ko habaye ingorane mu gihe cyo kubyara. Iyo habaye impurirane z'ibiruhuko nabyo twari basobanuriye, turababwira ko iyo ikiruhuko cy'umwaka gihuriranye n'ikiruhuko cy'ingoboka cyangwa ikiruhuko cyo kubyara, ikiruhuko cy'umwaka kirasubikwa kazakomeza nyuma y'ikiruhuko cy'ingoboka cyangwa se kiba cyabyaye. Twabasobanuriye kandi ko igihe cyo konsa ni igihe cy'amezi 12 nyuma y'ikiruhuko cyo kubyara. Umukozi wa leta w'umugore wabyaye agira uburenganzira bwo gufata igiruhuko cyo konsa cy'isaha imwe mu gihe cy'amezi 12. Ikiruhuko kigufi cy'uburwayi rero nacyo twarakigarutseho, umuyobozi ku rwego rwa mbere aho umukozi wa leta ikiruhuko kigufi cy'uburwayi kitarengeje ukwezi kumwe kubera impamvu z'uburwayi zemejwe na muganga wa leta. Naho ikiruhuko kirekire cy'uburwayi umuyobozi ku rwego aho umukozi wa leta ikiruhuko cy'uburwayi kirekire kirengeje ukwezi kumwe ariko kitarengeje amezi 6 ashingiye ku mwanzuro w'akanama k'abaganga batatu
gasesengura raporo y'umuganga wavuye uwo mukozi wa leta. Ibyo twaravuze ko ikiruhuko kirekire cy'uburwayi ntabwo kigomba kurenza amezi 3. Muri icyo gihe rero, muri amezi 6, muri icyo gihe umukozi wa leta uhawe ikiruhuko kirekire cy'uburwayi afite uburenganzira ku mushahara we wose mu gihe cy'amezi 3 gusa, abanza no kuri 2/3 by'umushahara we ku yandi mezi 3 asigaye. Ibyo bitandukanye rero nkuko nabibasobanuriye mu itegeko rigenga umurimo, bitandukanye n'ibihabwa umukozi ugengwa n'amasezerano, aho bamuheza umushahara we w'amezi 3 totalite, ani mezi 3 ya nyuma agasubikwa umushahara we mu gihe cy'amezi 3 yaba yakize akagaruka ku kazi. N'itegeko rigenga umurimo mu Rwanda, ariko ibiteganywa na statut rusange yo ni imishahara y'amezi 3 ahabwa mu gihe akiri mu kazi, hanyuma yakomeza kurwara birumvikana ko yahawe igihuruko kirekire, nibwo ahabwa 2/3 by'umushahara we yarasanzwe abona. Ibyo rero nibyo twahoze tubabwira ko ari uburenganzira bwe. Twababwiye rero no ku ruhushya rw'umukozi ahabwa ku mpamvu zumvikana. Umuyobozi ku rwego rwa mbere ashobora guha umukozi uruhushya rwanditse rutarengeje umunsi umwe kandi rutavanwa ku minsi y'ikiruhuko cy'umwaka. Mbibutse bakozi bagenzi banjye, ibikunze kuba cyane, hari n'abakozi bitiranya impushya zatanzwe iyo umukozi yagiye mu mahugurwa yemewe, ugasanga nawe afite tananse yo kumukura kuri konje ye mu kiruhuko cye cy'umwaka uwo munsi yamuhaye uruhushya kandi yagiye mu mahugurwa yemeye. Mbabwire ko izi ni impushya zisanzwe umukozi asaba ku mpamvu ze ziri sociale. Icyakora umuyobozi ku rwego rwa mbere ntatanga uruhushya ngo arenze iminsi 10 mu mwaka. Zo ni impushya ziri sociale, baguhaye uruhushya, ariko nagira ngo mbasabe bakozi bagenzi banjye, hari abasaba impushya ku mpamvu mu byo kuri zitumvikana, ugasanga rimwe na rimwe buri efe yose urashaka gusaba uruhushya ukaba warenza ya minsi 10 iteganywa mu mwaka. Mbibutse ko iminsi y'ikiruhuko rusange iteganywa n'iteka rya perezida nimero 54/01 ryo kwa 24 z'ukwa 2017 gushyiraho iminsi y'ikiruhuko rusange. Muzabirebe iyo dufite ibiruhuko rusange, nyakwa minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo agenda atangaza yibutsa ashingiye kuri iteka, akamenyesha ko ejo itariki runaka uzaba ari umunsi w'ikiruhuko nk'uko biteganywa na ririya teka rya perezida. Ariko buri uko bibaye muzabirebe, nyakwa minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo ashingira kuri iteka nawe agatanga konje nk'uko biteganywa. Ingingo ya 35 y'iri tegeko genga statut rusange y'abakozi ba leta ivuga uburyo bwo guhinduranya umwanya w'umurimo. Mu nyungu z'umurimo, umuyobozi ku rwego rwa leta ashobora guhinduranya abakozi ba leta mu rwego bakoreramo ku myanya y'imirimo itandukanye ihuje intera, isaba ubumenyi bumwe kandi atari abayobozi bafite itsinda ry'abandi bakozi bayobora. Ashobora kuyihuza kubera inyungu rusange. Umuyobozi ku rwego rwa leta rero amaze kugisha inama umuyobozi washize umukozi mu mwanya, ashobora guhinduranya abakozi ba leta bafite itsinda ry'abandi bakozi bayobora, akaba yahinduranya umurimo. Ariko muri iryo hinduranya ry'imirimo kuva ku rwego rumwe rw'umurimo ujya gukoreramo, ibyo ntibigomba kurenza amezi 12 nk'uko biteganywa na statut rusange y'abakozi ba leta muri iyo ngingo ya 35. Umukozi wa leta rero wahindura umwanya mu buryo buteganywa n'iyi ngingo ya 35 tuvuze haruguru, akomeza guhabwa umushahara ujyanye n'umwanya yemejweho, kuko birateganywa n'amategeko. Umuyobozi washize umukozi mu mwanya ashobora kubw'inyungu z'umurimo kwimura umukozi wa leta ku mwanya w'umurimo uhuje intera niwo yari asanzweho mu rwego asanzwe akoramo cyangwa mu rundi rwego. Ibyo birateganywa nabyo n'ingingo ya 36 y'iri tegeko turimo dusoma ijyanye na statut rusange igenga abakozi ba leta. Ikindi nababwira nuko ingingo ya 37 ivuga uburyo bwo guhindura umwanya w'umurimo mu butegetsi bwa leta.
umukozi wa leta ashobora guhindura umwanya w'umurimo mu rwego rwa leta akoreramo cyangwa mu butegetsi bwa leta. Umukozi wa leta warangije nibura igihe kigeragezwa ashobora gupiganira undi mwanya w'umurimo mu rwego rwa leta akoramo, ariko ubikora gutyo ari uko amaze kurangiza icyo twita probation period cyangwa se igihe kigeragezwa. Umukozi wa leta rero wujuje nibura imyaka 3 mu kazi akorera urwego rwa leta rumwe ashobora gupiganira umwanya w'umurimo mu rundi rwego rwa leta. Urangije probation period ariko bikaba ngombwa ko uhindura umwanya w'umurimo mu bakozi ba leta, ifoko umukozi wa leta wujuje nibura imyaka 3 mu kazi yakorera urwego rwa leta rumwe ashobora gupiganira umwanya w'umurimo ku rundi rwego. Turebeye hamwe ingingo ya 38 ya statut rusange y'abakozi ba leta ivugwa kwitizwa ry'umukozi wa leta. Itizwa ry'umukozi wa leta ni ryari? Umukozi wa leta ashobora gutizwa kubera inyungu z'umurimo. Umukozi wa leta aba atijwe iyo hawe gukorera by'agateganyo urundi rwego rwa leta, birumvikana, cyangwa se umushinga uri muri gahunda cyangwa se mu nyungu za leta. Ikigo leta ifite mu nyungu umukozi ashobora kugitwizwamo. Ikigo cigenga gifitanye amasezerano na leta, umukozi ashobora gutizwa icyo kigo, cyangwa se umuryango mpuzamahanga nabwo leta ifite mu nyungu, sosiyete y'ubucuruzi ya leta, umukozi wa leta ashobora kuva ku rugo rwego akaba yatizwa ku rugo rwego. Itizwa rero ryemezwa mu nyandiko n'umuyobozi washyize umukozi mu mwanya cyangwa undi muyobozi wabiherewe uruhushya. Ntupfa kubyuka gusa mu kazi mu bwigwe na ton chef direct ngo genda bagutije ikindi kigo leta ifite mu nyungu, nta nyandiko, nta burenganzira ufite bwo kubagenda. Igeretizwa rimara kigenwa ni umuyobozi, birumvikana, watije umukozi. Umukozi wa leta rero utijwe agengwa n'amategeko yahawe yatijwe. Umukozi wa leta utijwe kandi ahabwa umushahara n'ibingendagenerwa cyangwa byombi n'urwego atijwemo bidashobora kujya munsi y'ibyo yahabwaga akiri mu mwanya wa mbere yuko atizwa. Ibyo birateganywa n'ingingo 38 twavugaga. Iyo gutizwa birangiye, umukozi wa leta watijwe asubira mu rwego rwa leta rwamutije cyangwa ku wundi mwanya mu butegetsi bwa leta, kandi igihe yamaze atijwe kikitabwaho mu mizamukire ye mu ntera. Murabizi ko nyuma y'imyaka 3 umukozi wa leta agenda azamurwa mu ntera, ariko mu gihe watijwe rero ntibikuraho votre ancienneté, ntibikuraho urambe wari ufite mu kazi, ugumana ubwo burenganzira muri icyo gihe citizwa kugeza igihe ugarukiye, ukagumana bwa burambe bwawe, ntabwo bwirengagizwa kuko watijwe. Ikindi twagira ngo tubabwire ni bijyanye no guhagarikwa ku mirimo by'agateganyo. Umukozi wa leta ashobora gukorera leta ariko agashobora no kuba yahagarikwa by'agateganyo. Umukozi wa leta ashobora guhagarikwa ku mirimo by'agateganyo iyo afunze by'agateganyo mu gihe kitarenze amezi 6, birumvikana, akurikiranwe ikosa ryo mu rwego rw'akazi rishobora gutuma ahanishwa igihano cyo mu rwego rwa 2. Indi mpamvu nuko ihagarikwa ry'agateganyo ari bwo buryo bwonyine bwo gutuma ukurikiranywe adasibanganya ibimenyetso cyangwa atotsa igitutu abatanga buhamya. Ibyo nibyo bishobora gutuma umukozi ahagarikwa by'agateganyo. Ibindi twababwira nuko biba bitewe akenshi n'uburemere bw'ikosa, nabyo birarebwa. Uburemere bw'ikosa nabwo bishobora gutuma umukozi ahagarikwa ry'agateganyo kugira ngo atose igitutu abamukoreraho iperereza. Ibindi twavuga kuri iri hagarikwa ry'agateganyo, iyo atarabona undi mwanya w'umurimo, birateganywa muri statut rusange y'abakozi ba leta. Umukozi wa leta ashobora guhagarikwa by'agateganyo iyo atarabona undi mwanya w'umurimo kandi wo yari asanzweho ahwanye wavanywe ku mbonerahamwe y'imyanya y'imirimo. Ibyo bikorwa cyane mu bakozi ba leta iyo hagiye gukorwa ivugurura rusange y'abakozi ba leta. Umukozi wa leta utarabona umwanya ategereza mu gihe kitarengeje
amezi atandatu agahagarikwa by'agateganyo ariko agakomeza agahabwa iby'amategeko amwemerera kugeza igihe cy'amezi atandatu. Umukozi wa leta kandi ahagarikwa by'agateganyo avanwe ku mwanya udapiganirwa kandi akaba atarabona undi mwanya upiganirwa. Zo ni impamvu zose zituma habaho guhagarikwa by'agateganyo. Ingingo ya 40 iteganya ko umukozi wa leta uvugwa mu gace ka mbere n'aka gatatu n'aka kane k'ingingo twavuze ahagarikwa ku murimo by'agateganyo n'umuyobozi w'urwego rwa leta akorera, naho umukozi uvugwa mu gace ka kabiri k'ingingo ahagarikwa n'umuyobozi ubifitiye ububasha ugenwa n'iteka rya perezida rigena amakosa uburyo kuyakurikirana n'ibihano byo mu rwego rw'akazi uburyo biteganywa. Ibyo byose biri mu bubasha bw'umuyobozi ubifitiye ububasha. Nahoze mbabwira ko uvugwa mu gace ka mbere n'aka kabiri y'umukozi wa leta ahamwe n'icyaha cyangwa ahanishwe n'ikosa ryo mu rwego rw'akazi atakaza uburenganzira ku mushahara yabikiwe. Ibyo birumvikana. Umukozi wa leta rero wahagaritswe by'agateganyo kubera impamvu z'ivanaho ry'imirimo ahabwa iriya deture nahoze mbabwira. Kwishura umushahara rero uvugwa mu gika cya kane cy'ingingo ya 40 bihagarara iyo umukozi wa leta ahonye undi murimo muri leta mu gihe cy'ahagarikwa ry'agateganyo. Icyo gihe rero izo avantage habwa za deture zirahagarara mu gihe wahawe undi murimo mu nzego za leta. Igihe cy'ahagarikwa ku mirimo ry'agateganyo ku mukozi wa leta uvugwa mu gace ka mbere n'aka kane k'ingingo ya 40 ntigishobora kurenza amezi atandatu nk'uko nari maze kubibasobanurira. Uburenganzira bundi bw'umukozi wa leta. Umukozi wa leta rero afite uburenganzira kuri dosiye ye. Byo ndagira ngo bibashimangireho mu by'ukuri mujye mumenya n'uburenganzira bwanyu uko bugaragara. Umukozi wa leta afite uburenganzira kuri dosiye ye, kuyikurikirana, kumenya ibikubiyemo, kumenya ibibitse muri dosiye ye, kumenya correspondance zose yagiye akorerwa muri icyo kigo. Umukozi wa leta afite uburenganzira bwo kumenya ibikubiye muri dosiye ye yose y'akazi, kandi ashobora gusaba umuyobozi mu nyandiko ko ibikubiye muri dosiye ye byajyanwa n'igihe. Hari igihe wiga ugasanga diplome yindi wabonye yiyongera kuri wari ufite ntabwo iri muri file yawe. Icyo gihe rero iyo bagiye kwajista, bagiye haba mu ivugurura ritandukanye, bakabura ya dosiye yuzuye ku mukozi wa leta, bafata ko iyo diplome utayifite kandi mu by'ukuri bigaragara ko wayikoreye, ariko biba bitewe n'iki yuko itashizwe muri dosiye yawe. Ikindi rero banyamuryango ba RNMU, some the syndicalist, umukozi wa leta afite uburenganzira bwo gushyiraho cyangwa kwinjira muri sendika yifuza. Kimwe nuko twagiye tubibona mu itegeko rigenga umurimo mu Rwanda kuva ku ngingo ya 83 kugeza muri 87 usanga uburenganzira bwo kwinjira mu sendika bw'ibanze, kuko twagiye tubibona amasezerano mpuzamahanga u Rwanda rwashyizeho umukono. Ni nako muri statut rusange y'abakozi ba leta ibiteganya ko umukozi wa leta ashobora gushyiraho cyangwa kwinjira muri sendika yihitiyemo hakurikijwe amategeko abigenga. Birumvikana ko l'adhésion syndicale est volontaire. Kwinjira muri sendika ni ubushake, ntabwo ari ku gahato ujyamo yuko wamaze gusobanukirwa neza n'uburenganzira uhabwa haba kuri constitution kugeza kuri iri tegeko turimo tuvuga ya statut rusange y'abakozi ba leta. Ubundi burenganzira umukozi afite uburenganzira ku mushahara ubarwa hakurikijwe imbonerahamwe n'urutonde rw'ibyiciro by'imirimo n'imbonerahamwe fatizo y'imishahara. Umushahara ushingira ku buremere bw'umurimo muri leta, niko bigenda. Mu gihe mu masezerano y'umurimo umushahara ari ubwumvikane bw'abagiranye amasezerano. Hari abakunze kwitiranya rero uburenganzira butandukanye, ntiyakirengagiza ko agengwa n'amasezerano n'ugengwa n'itegeko rigenga abakozi iyo umukozi agengwa n'itegeko rigenga umurimo mu Rwanda ahembwa ibikubiye mu by'ukuri mu masezerano mu cyo bumvikanye, kuko baba bumvikanye mu runaka. Ariko mu gihe muri bakozi bagengwa na statut rusange y'abakozi ba leta biba bijyanye n'imbonerahamwe fatizo y'imishahara igenwa n'amategeko nk'uko bigaragara muri statut rusange y'abakozi ba leta. Ubwo burenganzira rero turabufite ku mushahara, uburenganzira bwo kwinjira mu masendika twitiyemo nk'uko nabibabwiye biteganywa
na statut rusange y'abakozi ba leta. Camarade, mbabwire ko muracafite akazi gakomeye kumobiliza abandi bakozi bagenzi banyu bo muri leta bataragira ubwo burenganzira bavuga bati no baracyari muri amateka ya kera kidule syndicat de la grève wavuga syndicat kumva ko uhagararira uburenganzira gusa guhora reclama oya kuba muri syndicat kimwe n'undi munyarwanda wese mufite uburenganzira bwo kwinjira mu masendika mwihitiyemo. Ubwo burenganzira rero muhabwa n'itegeko buretaganywa haba constitution haba itegeko rigenga umurimo haba no muri statut rusange y'abakozi ba leta. Nibutse ko umushahara ugizwe n'ibi bikurikira: hari umushahara fatizo cyo dukunze kwita le salaire de base, hari ibindi bigenerwa umukozi indaminite y'icumbi, urugendo ushobora kuzamo, amafaranga yo kwivuza nayo bwiteganyirize, ibyo nibice byose bigize umushahara. Iyo umukozi wa leta yoroherejwe ibijyanye n'icumbi n'urugendo, indaminite zijyanye nabyo ntizibarirwa umushahara mumbe. N'ingingo ya 51 ya statut rusange y'abakozi ba leta. Izo indaminite rero zisimbuzwa na indaminite y'uburemere bw'umurimo. Kubera uburemere bw'umurimo hari za indaminite zitakara ariko ugafata indaminite dushingiye ku mwanya w'umurimo uba ufite muri leta. Ibyo byose tugomba kubisobanukirwa. Iyo usomye rero iriya ngingo ya 53 kugeza kuri 54 y'iri tegeko statut rusange y'abakozi ba leta, ikwereka uburyo ki babara umushahara fatizo. Bakavuga bati umushahara fatizo ungana nibura na 70% by'umushahara mbumbe. Iyo abantu bategura salaire de liste de paie cyangwa se urupapuro rw'ihemba, cyane bikunze kugaragara mu privé. Muri leta ho ni system biba bisetinze neza, ariko ku bakozi bagengwa n'amasezerano ugasanga uburyo bategura urupapuro rw'ihemba nago ntirukurikije ibisabwa. Ariko wasoma statut rusange y'abakozi ba leta iyo ukavuga ati umushahara fatizo ungana nibura na 70% by'umushahara mbumbe, ubarwa hafashwe umubare fatizo bakawukuba n'agaciro ku mubare fatizo umushahara uhembwa. Uvyo urabisanga nkuko nari mbabwiye mu ngingo ya 53 na 54 y'itegeko rigenga umurimo ya statut rusange y'abakozi ba leta. Umubare ntarengwa rero wibikurwa ku mushahara gukura ku mafaranga y'umukozi, baravuga kenshi ko umushahara ntavogerwa. Umushahara w'umukozi ntavogerwa, ariko uko byagenda kose wafasha wagize retenue à la source amafaranga bagiye gukata umukozi tibigomba kurenza 1/2 cy'umushahara we. Ibyo ari byo byose ni yiyangaje kuri engagement runaka nka ushinzwe guhemba abakozi, nta uko byagenda kose ntukemere ko umukozi adafata nibura 1/2 cy'umushahara aba yemerewe n'itegeko. Ibyo rero nibyo ashobora gufata nk'umukozi wa leta. Ibarwa rero ry'umushahara, umushahara w'umukozi wa leta utangira kubarwa guhera ku munsi yatangiriyeho umurimo kandi uhagarikwa ku munsi ukurikira umunsi yahagarikiweho umurimo. Ibyo abakozi bakunze kubitubaza cyane, ugasanga barabandi no natangiye le 15, none se ko natangiye mbere ya le 15 ni gute ntahabwa umushahara wose totalité du salaire? No, umushahara ni ikiguzi cy'umurimo wakozwe kuko bivugwa mu itegeko rigenga umurimo. Utakoze nta mushahara namba abona. Mu itegeko ry'umurimo baravuga ngo keretse ubwumvikane bw'abagiranye amasezerano, ariko muri iri tegeko rya statut rusange y'abakozi ba leta umushahara w'umukozi wa leta utangira kubarwa guhera ku munsi yatangiriyeho akazi, lettre d'affectation ibiri claire, ugahagarikwa kandi ku munsi ukurikiye yahagarikiwemo akazi. Birumvikana ko bitagomba kwitiranwa n'ibindi bikubiye mu yandi mategeko. Iyo umushahara w'ukwezi udatanzwe wose ugabanywamo iminsi 30 maze ukishyurwa hakurikijwe iminsi umukozi yakoze. Birumvikana ko toujours turacari muri ya range yo kuvuga ngo umushahara ni ikiguzi cy'umurimo wakozwe. Ingingo ya 57 ya statut rusange y'abakozi ba leta ivuga kuri periode d'intérim cyangwa se umukozi wa leta wasigariyeho undi. Kera mu mategeko yandi wasangaga umukozi wa leta asigariraho undi ugasanga ni nkaho hari burundu.
ariko muri iri tegeko aricyo byagiye bigaruka, byagiye bisimburwa. Iyo umwanya w'umurimo nta mukozi uwurimo, umuyobozi ufite ububasha agena by'agateganyo undi mukozi wa leta ukora kuri uwo mwanya. Umukozi wa leta usigariyeho undi ahabwa umushahara n'ibindi bitangwa buri kwezi bijyanye n'umwanya yasigariyeho, bitangira kubarwa kuva ku munsi wa 31 w'ubusigire ahereye ku munsi yasigariye muri izo nshingano. Umukozi wa leta rero asigariraho undi mu gihe kitarenze umwaka umwe. Ibyo rero twari tumaze kubabwira ko kera wasangaga umuntu nta limiti, ugasigarira undi ugasanga umaze imyaka 2, imyaka 3, ese yenterime zayivaho ryari, ariko itegeko ritubwiye ko nibura mu gihe kitarenze amezi 12 umukozi wa leta asigaraho. Bati uretse uwo mukozi wa leta yasigariye umukozi urimo gukurikirana gahunda zo kongera ubushobozi, iyo yaragiye kwiga par exemple, hari periode runaka yagiye kwigamo, uretse iyo exception ibihari ntazagaruka avuye kwiga kuri periode yahawe, icyo gihe periode d'intérim izarangira. Uwo mukozi wa leta yashizwe mu mwanya n'inama y'abaministre nk'umukozi by'agateganyo. Ibyo byo nabyo ya periode d'intérim igirite irahagarara. Ibyo nizo za exception tugenda tubona. Hari n'impamvu yemewe na ministre abisabwe n'umuyobozi w'urwego rwa leta. Birumvikana ko iyo ni exception yaba ihari, atari ibyo umuntu asigara muri periode d'intérim mu gihe kitarenze amezi 12. Ufite n'ibindi ugenerwa n'amategeko, ariko il arrive que ushobora kugira impamvu utabonera avantage zawe ku gihe, imishahara yawe ku gihe. Iri tegeko ryateganije periode ya prescription cyangwa se ubuzime bw'ibirarane, ubuzime bwo kwishyurwa umushahara na indemnité n'imperekeza ntabwo bigomba kurenza imyaka 2. Ugomba kubikurikirana mu gihe kitarenze imyaka 2, atari ibyo bizafatwa nkaho ibyo urimo usabaho uburenganzira utakifitiye uburenganzira. Igihe cy'ubuzime kibarwa uhereye ku munsi umukozi wa leta yagombaga kubona umushahara, indemnité n'imperekeza, ariko ntabisabe. Birumvikana ko wagombye kubisaba muri ya periode. Icyakora igihe cy'ubuzime kivugwa muri iyi tegeko gihagarikwa iyo umukoresha yemeranije n'umukozi wa leta uko ubwishyu bwe buzishyurwa, ari ideni agomba umukozi wa leta cyangwa se uwahoze ari umukozi wa leta, iryo deni ryarumvikamweho riri mu mpapuro. Icyo gihe prescription irahagarara, ubuzime burahagarara, ntabwo utakaza umushahara wawe. Cyangwa se igihe ubuzime buvugwa muri iyi ngingo habaye ikibazo cy'umukozi wa leta gikurikiranwa n'urwego rubifitiye ububasha, birumvikana ko iyo dosiye yawe yamaze kugera mu nzego zifitiye ububasha, mu bakozi bagengwa n'amasezerano muri za inspection du travail, mu bakozi bagengwa na statini za organe de recours nk'uko zigenda zikurikiranwa. Ushobora gusanga ikibazo cyaba kiri mu nkiko, icyo gihe ntabwo prescription igaragara. Tugaruke rero ku bijyanye n'inshingano zo mukozi wa leta. Kimwe uko ufite inshingano, uko umukoresha afite inshingano zo kuguhemba no kuguha ibikoresho byangombwa, ni nako nawe umukozi wa leta ufite inshingano yo gutanga serivisi nziza hakurikijwe ibipimo ngenderwaho bishyirwaho n'inzego zibifitiye ububasha. Uzare mu bakozi ba leta tugira ibijyanye n'imihigo. Ibyo rero ni inshingano z'umukozi wa leta kubyubahiriza no gukurikiza ibikubiye mu mategeko. Umukozi wa leta rero yubahiriza amabwiriza ahabwa n'umukuriye iyo ayo mabwiriza akurikije amategeko. No, si buri bwiriza iryo ari ryo yose uhabwa n'umugukurikiye mu kazi muri execute uko ryakabaye. Ushobora kukwendizwanere no ukaba wakora analyse ukavuga uti se nubwo mbibwiwe n'umuyobozi wanjye direct, ariko iri ndabona ari kosa yashyira mu kaga inshingano zanjye. Kuba rero ndimo nuzuza neza inshingano zanjye, hari amabwiriza ngomba gukurikiza, ariko ayo mabwiriza agombe kuba akurikije amategeko. Umukozi wa leta rero abika ibanga ry'akazi
hakurikijwe amategeko abigenga, plus les secrets professionnels, ibanga ryo mu rwego rw'akazi. Iyo umenya amabanga y'akazi, ça fait partie des fautes lourdes, uzabirebe kubagengwa n'amasezerano bari ibindi, ariko ryaba ari ikosa ryo mu rwego rw'akazi ku mukozi wa leta iyo umenye amabanga y'akazi. Ibitabangikanywa rero n'umurimo umukozi wa leta, icyambere gukora umwuga cyangwa ibikorwa by'ubucuruzi byabangamira kuzuza neza inshingano ze, ni incompatible, hari kutabangikanya ibintu. Umukozi wa leta tuvuge ushinzwe ibikorwa remezo muri leta, ariko imirimo yindi ugasanga upiganiye umuhanda Kigali Ngororero kandi ari wo ushinzwe ibyo bikorwa, ibyo gihe hashobora kuza conflit d'intérêt. Ibyo rero iyo company yawe yabinyuranije n'ibivugwa muri iyi ngingo. Hari ibindi bitabangikanywa n'umukozi wa leta, ibyo bitagomba kubangikana: kugira uruhare mu buyobozi bwa sosiyete y'ubucuruzi cyangwa muyobozi bw'urwego rwa leta urwo ari rwo rwose igihe byabangamira inshingano ze. Cyakora ibindi bireba abakozi bahagarariye inyungu za leta mu bigo byigenga, ibyo birumvikana. Iyo uri mu kigo cyigenga ushobora gukontrakta n'ibindi. Kugira inyungu mu rwego rwa leta, ibyo rero ntibibangikana. Mu kigo leta cyangwa kugira umubano byamubuza ubwigenge, gukoresha ukuri cyangwa kutabogama mu kuzuza inshingano ze. Ibyo byose urwo rutonde nabibabwiye, hari bitabangikanywa mu bakozi ba leta. Kuba wagira sosiyete y'ubucuruzi ikaba yabangamira inyungu zawe, kugira inyungu ku rwego rwa leta mu kigo cyigenga cyangwa indi leta ifitemo inyungu, nabyo byakugora. Kutabogama kuvugisha ukuri mu kigo ufitemo inyungu runaka, ibyo byose ntibigomba kubangikana n'umukozi wa leta. Iyo bitabangamiye inshingano umukozi wa leta afite, umukozi wa leta ashobora gusinya amasezerano y'umurimo n'abakoresha batandukanye, kuko tubisanga mu itegeko ry'umurimo. Amasezerano yo ku rwego rwa kabiri aremewe, cyangwa se amasezerano y'undi mukoresha wa kabiri aremeye, akondisiyo ke bitabangamiye inyungu z'umukoresha wa mbere. Kimwe rero n'umukozi wa leta, iyo bitabangamiye inshingano umukozi wa leta afite, umukozi wa leta ashobora gusinya amasezerano y'umurimo n'abakoresha batandukanye mu nzego za leta cyangwa z'abikorera, abiherewe uruhushya mu nyandiko n'urwego rwa leta akorera. Ngaruke rero ku ngingo ya 66 ijyanye n'imyifatire mbonezamurimo ku mukozi wa leta. Mbibutse ko kuri iyi myifatire y'umukozi wa leta mu buryo butari busanzwe, byari bisanzweho, Minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo hariho yateguye iteka riremezwa. Umukozi wa leta agomba kurangwa n'imyifatire myiza mu kazi no hanze y'akazi. Ibyo biteganywa n'iteka rya perezida nimero 021/01 ryo kuwa 24/2/2021. Iteka rya perezida rigena imyifatire mbonezamurimo ku bakozi ba leta. Ibindi byari bisanzweho, wasangaga umukozi wa leta tanto bavuga bati uritwara nkaho utari umukozi wa leta, ariko nta teka cyangwa se itegeko ribiregulating. Uwahagiyeho iteka rero genye kwa perezida wa repubulika rigena uburyo bw'imyifatire y'umukozi wa leta. Mbwira abakozi b'abanyamuryango wa RNMU babarizwa gengwa na statut rusange y'abakozi ba leta, ibi byose mugomba kubyitaho no gusoma nk'iri teka muri detail mukaryumva ibikubiyemo, bigaragaza imyifatire y'umukozi, imyitwarire y'umukozi wa leta mu gihe ari mu kazi cyangwa se ari hanze y'akazi. Ingingo ya 67 ikavuga ku buryozwe bw'ikosa. Gukurikirana umukozi ku ikosa ryo mu rwego rw'akazi ntibibangamira uburyozwe bw'icyaha. Tubyumvikane neza, wakoze ikosa ryo mu rwego rw'akazi, ugasanga iryo kosa ryo mu rwego rw'akazi wakoze urarihaniwe mu rwego rw'akazi, ariko nanone ntibibangamira, ntibibuza ko
waryozwa niba ari icyaha kirimo utakomeza kugikurikiranwaho. Ikosa ryo mu rwego rw'akazi rero rishobora gutuma hatangizwa icyarimwe gukurikiranwa ku ikosa ryo mu rwego rw'akazi n'ikurikirana cyaha, cyangwa se bikaba byaba n'icyaha nshinjabyaha alamefwa ukurikiranwa no ku kazi no mu rwego rw'akazi za disciplinary committee n'ibindi. Ibyo byose rero urabiryozwa, ntuvuga ngo urimo ukora ukurikiranwa kuri ku ikosa ryo mu rwego rw'akazi ngo bireke bitume utakurikiranwa ku ikosa ry'inshinjabyaha uregwa muri dosiye ubufite. Iyo umukozi wa leta rero akurikiranwaho icyaha gifitanye isano n'ikosa ryo mu rwego rw'akazi, urwego akorera rumukurikirana ku ikosa ryo mu rwego rw'akazi rutabanje gutegereza ko ikurikiranye na cyaha rirangira, cyangwa se burya akurikiranwaho nk'icyaha nshinjabyaha rurangira. Leta wakoze ikosa akorera mu kigo nderabuzima, muri hopitale n'ahandi hose ukorera umukozi wa leta, ushobora gukurikiranwa kuri iryo kosa ry'akazi. Ntibikuraho urwego ukorera rwa leta ntirutegereza ko ubanza ko icyaha nshinjabyaha kirangira kugira ngo ubone gukurikiranwa ho ayo makosa. Ni muri urwo rwego uryozwa iryo kosa hatibanje gutegereza urundi rwego ryose. Uhuye n'izo ngorane byose urafite chance uburyo ugutakamba no kujurira ibyo byose byakubayeho. Umukozi wa leta utanyuzwe n'icyemezo yafatiwe ashobora gutakamba mu nyandiko ku rwego rwa mbere ku muyobozi wafashe icyo cyemezo runaka. Ufite uburenganzira bwo gutakamba. Gutakamba bikorwa mu gihe kitarenze iminsi 5 y'akazi uhereye igihe umukozi wa leta yamenyeshejwe icyemezo yafatiwe. Icyo gihe ushobora gukora recours ukakijuririra bitarenze iminsi 5. Umuyobozi watakambiwe atanga igisubizo nawe mu nyandiko ko gutakambira kimenyeshwa umukozi wa leta nawe bitarenze iminsi 15 y'akazi uhereye igihe utakamba yakwandikiye. Within 5 days ushobora kwandika utakamba ku cyemezo wafatiwe, hanyuma umukoresha nawe ntagomba kurenza 15 jours ataraguha igisubizo ku itakamba ryawe, atari ibyo byafatwa nkaho ya system ya kidino concern. Umuyobozi udatanze igisubizo ku gihe abikurikiranwaho hakurikijwe amategeko agenga imyitwarire hashingiye ku rwego rw'ubuyobozi ariho. Icyo gihe rero umukozi ahita agira uburenganzira bwo kwiyambaza urwego rwakira ubujurire mu micungire y'abakozi kudasubizwa n'umuyobozi yatakambiye. Urwego rwiyambajwe rero nago utanga igisubizo mu minsi itarenze 5 y'akazi ibarwa igihe hahereye. Nibyo nari babwiye ko mu gihe wanditse uratakambye umukozi wa leta mu minsi 5 ku cyemezo wafatiwe, hanyuma utakambiye nawe itegeko yatubwira ngo agomba gufata icyemezo mu minsi itarenze 15, hanyuma iyo akoze silence agaceceka utangira kujya ku rwego rwisumbuye wakira ubujurire mu micungire y'abakozi ba leta, nawe afite obligation yo kugusubiza bitarenze iminsi 5 y'akazi kugira ngo ushobore kurenganurwa. Urwego rero rwiyambajwe kandi usaba umuyobozi ufite ububasha gufata icyemezo umuyobozi watakambiwe ntasubize hashingiwe ku mategeko agenga imyitwarire. Iriya teka nababwiye haruguru biradufasha muri iyo myitwarire yose. Iyo umukozi wa leta rero atanyuzwe n'icyemezo gifashwe ku rwego rwa mbere, ajurira urwego rwa leta kwakira ubujurire mu micungire y'abakozi ba leta. Ubujurire butangwa mu gihe kitarenze iminsi 5 uhereye igihe umukozi wa leta yaherewe igisubizo. Kuri buri rwego ugomba kugenda ubikurikiranye. Nkagira mbabwire ko urwego rwa leta rwakira ubujurire mu micungire y'abakozi, rwakira ubujurire mu micungire rutanga igisubizo mu gihe kitarenze ukwezi. Abakozi b'urwego rwa leta rwakira ubujurire mu micungire y'abakozi bajurira ku rwego rwa nyuma rwa ministere. Birumvikana ko iyo muri urwo rwego ugomba kujurira urwego rwisumbuye. Icyemezo cy'urwego rwa leta rero rwakira ubujurire mu micungire y'abakozi n'icya ministre ntibijuririrwa mu rwego rw'ubutegetsi. Birumvikana ko biba byarangije kurangiza. Dusoza rero ingingo muri iyo procedure yose y'ubujurire
ingingo ya 72 ivuga uburyo ki bwo guhita uregera inkiko. Umukozi wa leta rero utanyuzwe n'icyemezo cy'umuyobozi yajuririye ku rwego rwa nyuma ashobora kuregera urukiko hakurikijwe amategeko abigenga. Ngizo procedure, ngicyo itegeko riteganya mu bijyanye n'imicungire abakozi ba leta. Nababwiraga ko mu by'ukuri uhereye kuri gice cya kabiri cyavugaga ku bijyanye n'ibiruhuko, dushoje tuvuga ku burenganzira bw'umukozi wa leta yemererwa na statut rusange y'abakozi ba leta. Mu gihe umukozi wa leta arenganye, iyi statut rusange yateganyijeho procedure y'uburyo ki agenda arenganwa kuva ku rwego rwa mbere kugeza ku rwego rwa nyuma ashikije ikirego cye mu rukiko. Bakozi bagenzi banjye ba kamarade, ndagira mbashimiye ko munteze umutwe matwi muri uyu mugoroba, munkurikiye muza kuzagira ibibazo bitandukanye mugenda mubaza. Muracyari kumwe na kamarade Hobes ubagezaho ibiganiro ku bijyanye n'imicungire y'abakozi muri rusange. Uyu munsi tukaba twagarutse ku bijyanye n'imicungire y'abakozi ba leta. Murakoze, mukomeze kugira umugoroba mwiza kandi mukomeze kwihangana muri iki gihe kitoroshye. Murakoze.